tubahaye ikaze mu kiganiro waruziko. Twishimiye ko murimo kumva Radio Rwanda. Muri ubu buzima bwacu bugezweho ni iki kidushimisha kurusha ibindi? Ni uburenganzira bwo kwishimisha no gukora ibyo dushaka. Ni ukuganira hagati yacu tujya impaka ziganisha ibintu aho tubishaka. Ni ugutanga ibitekerezo byacu mu bwisanzure. Ni ugusoma ibyanditswe n'abandi. Ni ukwandika ibizasomwa n'abandi, cyangwa se ni siyanse n'ikoranabuhanga byatumye ibi byose twari tuvuze bishoboka, bikongeraho no kutworohereza ubuzima. Ubu burenganzira twishimira bwo gutanga ibitekerezo uko tubishaka, gusoma ibyanditswe n'abandi, kumenya amakuru y'ibibera ahandi, kujya mu ishuri tukiga no kugira uburenganzira bwo kwemera ibyo dushaka, ntabwo bwahozeho. Hari abantu barwanya intambara ngo tugire uburenganzira bwo kumenya byonyine. Hari igihe abatuye isi bagenerwaga ibyo bagomba kumenya, bagufata washakishije ubundi bumenyi, nk'uko uyu munsi abantu basoma ibitabo bakumva radio ukabihanirwa. Byose bitangirira mu Burayi mu kinyejana cya 17. Mu gihe cy'imyaka 100 yakurikiyeho uhereye muri iki kinyejana, ukwemera mu iyobokamana ndetse n'ububasha n'ubudahangarwa bw'abami n'ibikomangoma byategekaga ibihugu byashyizwe mu igerageza bitigeze birokoka. Mbere y'ikinyejana cya 17, Kiliziya yari ifite ububasha ku bintu byose bibaho. Kiliziya na leta nizo nzego ebyiri zonyine zatangaga ubumenyi ku batuye isi, by'umwihariko ku batuye Uburayi. Mu Burayi ntabwo byari byemewe kuvumbura ubundi bumenyi butanditswe muri Bibiliya. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Intiti tugiye kuvugaho muri iki kiganiro zahinduye ibi byose twari tuvuze. Zarwanya intambara yo kugabanya ububasha bwa Kiliziya n'abami, bareka kuba ari bo batanga urufunguzo rw'ubumenyi, ahubwo buri wese agira ububasha bwo gutekereza, akaba yavumbura ibintu byagirira umumaro abandi. Nibwo burenganzira twishimira uyu munsi. Buri wese ashobora kuvumbura kandi akiga ibyo ashaka. Ibi ntibyahozeho. Intiti n'abavumbuzi tugiye kuvugaho muri iki kiganiro batangije ikinyejana cyiswe icy'urumuri, siècle de lumière. Bo babise les philosophes de lumière, abacurabwenge b'urumuri. Ni abagabo barimo Isaac Newton. Uyu niwe wahimbye ubumenyi bugezweho, niwe mubyeyi wa siyansi igezweho, niwe wahinduye ubumenyi ikintu buri wese yemerewe. Uyu niwe dukesha kuba buri wese azi ubwenge, kandi buri wese agashima ubwe akanabukoresha uko abishaka. Yakoze ibyitwa démocratisation de la connaissance, ubumenyi bwa rubanda bubereyeho rubanda kandi bushobora kuvumburwa na rubanda. Barimo Denis Diderot. Uyu yarwanije kuba ubumenyi bwose bwari ubwa Kiliziya, igaha abantu ibyo bagomba kumenya batabijya ku ruhande. Barimo le Marquis de Pombal, umunyaportugal wubakiye umujyi ugezweho abanya-Lisbonne. Barimo kandi Erasme Darwin, ni sekuru wa Charles Darwin. Uyu yavumbuye ibintu byashyize mu gushidikanya ukuri kumwe rukumbi abantu bahabwaga na Kiliziya na leta. Ngaba abagabo bafashe ubumenyi bakabufungurira buri wese, maze buri wese akemererwa kuvumbura, akemererwa no kwiga, ku buryo buri wese agira ubumenyi butandukanye n'ubwundi. Aba nibo batumye uyu munsi tugenda mu modoka, tugateka ku mashanyarazi, tukavugira muri radio, tukajya kwa muganga bakatuvura, tukaba mu miturirwa, kandi tukamenya ko isi izenguruka. Bahaye ikaze mu kiganiro waruziko. Mbere y'ikinyejana cya 17, kubaho mu Burayi byari bishingiye ku kubaha. Kugira ngo abantu babeho neza, bagombaga kubaha Kiliziya n'amategeko yayo, nayo ikabasaba kubaha umwami, ibabwirwa ko umwami yatoranijwe n'Imana. Ubutegetsi buva ku Mana. Abantu bizeraga ibyanditswe muri Bibiliya, apana ibyo bivumburiye. Ntabwo byari byemewe kwizera ibyo ubonye byose. Ukuri kose kwarangiriraga muri Bibiliya, nk'uko Bibiliya yabivugaga, kandi n'ubu ngubu ikibivuga. Isi yaremwe n'Imana. Hashize imyaka 1000 runaka ibi bibayeho. Abantu ba mbere Imana yaremye birukanywe muri paradizo kubera ko bubahutse umuremyi wabo. Gusa mu kinyejana cya 17, ubwo nta wari wemerewe kwemera ibindi bitari ibi, mu Bwongereza umusore muto witwaga Isaac Newton yatangiye kuvugira ku karubanda ko ubumenyi atari urubuto rwera ku kwemera buhumyi ibyo utegetswe kwemera, ahubwo ubumenyi ni umusaruro uva mu kwitegereza ibintu. Yatangiye kuvuga ko ubumenyi buri aha mu isi aho twirirwa tugenda. Atangira no kuvuga ko ubumenyi butari muri Bibiliya honyine, nubwo naho buhari. Iki gihe ni nabwo yatangiye gushyiraho amahame rusange agenga icyo uyu munsi twita science, ubumenyi. Rimwe muri ayo mahame ryari uko ubumenyi bugenewe bose. Dr. Patricia Farah
yigisha muri kaminuza ya Cambridge mu Bwongereza. Tout le monde sait qu'Isaac Newton a développé la théorie de la... buri wese azi neza ko Isaac Newton yavumbuye ihame rya rukuruzi y'isi nyuma yo kureba urubuto rw'igiti ruva mu giti rukagwa ku butaka. Mu by'ukuri ntabwo tuzi bidasubirwaho niba ibintu ari uko byagenze, ariko icyo tuzi neza ni uko mbere gato y'uko apfa iyo nkuru yayibwiye abantu 4 batandukanye, ari nabyo bigaragaza ko yifuzaga kwemeza abantu ko uko kwari ukuri. Yari yicaye munsi y'igiti cyeza imbuto, abona urubuto rurahanutse rugwa ku butaka. Byari nk'inshuro ya magana abona icyo gikorwa, ariko kuri iyo nshuro yibajije impamvu buri gihe imbuto ziva mu giti zikagwa ku butaka ntiziveho ngo zitambike cyangwa se ngo zizamuke mu kirere. Ubuhanga bwa Newton bwari bwihishe mu kuba we yarabonaga ibintu aho abandi batagira ikintu na kimwe babona, cyangwa se bakahabona ibisanzwe. Guhunguka k'urubuto rukagwa ku butaka, igihari buri wese muri twebwe yahita abona, ni umwanya urimo ubusa cyangwa se vide uri hagati y'ishami urubuto rwari ruteyeho n'ubutaka ruguyeho. Ariko Newton we iki ngiki ntabwo ari cyo yabonye, ahubwo yiboneye ingufu zikurura urwo rubuto rugasatira ubutaka aho gusatira ikirere. Rukuruzi cyangwa se ibyitwa la gravitation. Aha nibwo yanzuye ko igikora ibi ngibi ari ingufu zimwe, ingufu zihanura ipapayi mu giti ikagwa hasi, ni nazo zituma ukwezi kuzenguruka isi, isi nayo ikazenguruka izuba. Yari amaze kuvumbura ihame rusange, yari afite imyaka iri muri za 20 kandi nta kibazo yabonaga mu gutangaza ibyo yavumbuye. Ikintu kitari cyemewe na gato, gusakaza ubumenyi kuri bose byari icyaha gihanwa. Ubu buvumbuzi bwe yahise abwandika mu rurimi rw'Ikilatini. Ikilatini ni rwo rurimi rwari rwanditsemo Bibiliya. Igitabo cye ntabwo ari abantu benshi bacyumvaga. Hanyuma nyuma yaho yahise ajya muri kaminuza ya Cambridge kwigishayo. Yari umugabo usa n'udafite imitekerereze y'abantu basanzwe. Abanyeshuri iyo bamubonaga mu muhanda agenda baravugaga ngo dore wa mugabo wigisha inkuta z'ishuri, bitewe n'uko amasomo ye yitabirwaga n'abantu mbarwa. Yitabirwaga n'abantu mbarwa kubera ko yigishaga ibintu bitumvikana, gusa ubuvumbuzi bwe bwari bufite akamaro ku buryo butari kuguma mu bitabo. Mu kinyejana cya 18 nibwo abantu batangiye kujya bakora nk'umubumbe w'isi n'izuba, bakagaragaza imibumbe 5 izenguruka izuba, bakagaragaza uburyo ibyo bishoboka kubera rukuruzi y'isi. Iyi ngingo iki gihe yari igezweho mu Burayi, n'abanyabugeni batangiye kujya bashushanya amatablo, bagashushanya umubumbe w'isi uzenguruka izuba n'ukwezi kuzenguruka. Byari nk'ibitangaza kubera ko nibwo abantu bari batangiye kubona ubundi bumenyi butari muri Bibiliya. Ni nabwo hatangiye kuvugwa cyane ijambo urumuri, lumière. Abantu batangiye kuvuga ko noneho barimo kumurikirwa mu gihe bari bamaze ubuzima bwose mu mwijima. No mu mashuri abana batangiye guhimba imikino, bagashushanya ku butaka imibumbe y'isi, bakajya bayizenguruka berekana uburyo isi izenguruka izuba. Isaac Newton wari umukristo. Iki gihe yavuze ko Imana yahaye imibumbe ububasha bwo kuzenguruka izuba, kandi ko isanzure ritagira iherezo, kandi rikaba rizabaho iteka ryose. Nubwo ibyo yavugaga bitari byanditse muri Bibiliya, ariko Kiliziya yemeye ubuvumbuzi bwe, ivuga ko ari ubwenge butagatifu, la connaissance divine. Isaac Newton yitaga cyane ku isi tubaho n'ibiyigize ndetse n'ibiriho bidukikije. Numwe mu bashinze ikigo cyitwa Royal Society. Uyu niwo muryango wa mbere uhuza abahanga mu bya siyanse wabayeho. Uyu muryango niwo watangazaga ubuvumbuzi bw'abacurabwenge n'abavumbuzi b'urumuri, cyangwa se les philosophes de lumière niba byakumvikana neza gutya muri icyo gihe. Abari bagize ishyirahamwe ntabwo bigeze na rimwe bashidikanya ku kuri kwa Bibiliya, ariko nanone ntabwo bongeye kuyemera nk'igitabo kimwe rukumbi kibitse ubumenyi n'ukuri. Bari batangiye kugaragaza ko iki gitabo cyakunganirwa mu gutanga ubumenyi. Bavugaga ko isi nayo ubwayo ari igitabo Imana yanditse ikoresheje amagambo atandukanye adasomwa n'uwo ari we wese. Traditionnellement, la connaissance de Dieu passait mu buryo par la bwa lecture de la gakondo Bible. ubumenyi buturuka ku Mana bwanyuraga muri Bibiliya. Que Dieu en personne avait Nicyo révélé gitabo à Adam. cyavugaga ijambo ritagatifu Mais Newton et ses contemporains Imana yo pensaient ubwayo qu'il existait yahishuriye un Adamu. deuxième livre, tout aussi ariko instructif, Newton na le bagenzi livre de la be nature. bo batekerezaga ko hariho ikindi gitabo kirimo ubwenge,
kuri bo icyo gitabo cya kabiri ni isi ubwayo. Newton et ses contemporains pensaient qu'il existait un deuxième livre, tout aussi instructif, le livre de la nature. bavugaga ko ushoboye kwitegereza isi ugashobora kuyisobanukirwa wamera nk'urimo gusoma igitabo kirimo ubundi bumenyi. Bo icyo bakoze ni ukubumbura icyo gitabo cyitwa isi bagasobanura amagambo akigize ku buryo buri wese ayumva. Nk'urugero, iki gihe babwiye abantu icyo umukororombya ari cyo n'uburyo wigaragaza mu kirere. Bibiliya yo yavugaga ko umukororombya ari ikimenyetso Imana yahaye Nowa nyuma yo kumurokorera umwuzure mu nkuge. Umukororombya wari ikimenyetso cy'uko Imana itazongera guhanisha abantu umwuzure. Kuri Bibiliya umukororombya usobanuye ko nta mpungenge zihari, ya mvura ntikiguye. Dore uko mwitangirira igice cya 9 guhera ku murongo wa 8 handitse: Imana ibwira Nowa n'abana biti, ubwanjye nkomeje isezerano ryanjye namwe n'urubyaro rwanyu ruzakurikiraho n'ibifite ubugingo byose muri kumwe, inyoni n'ibisiga n'amatungo n'inyamaswa zo mu isi zose hamwe namwe, ibisohotse mu nkuge byose, inyamaswa zo mu isi zose. Ndakomeza isezerano ryanjye namwe, ibifite umubiri byose ntibizongera kurimburwa n'amazi y'umwuzure, kandi ntihazabaho ukundi umwuzure urimbura isi. Imana iravuga iti, iki ni cyo kimenyetso cy'isezerano nsezeranye namwe n'ibifite ubugingo byose muri kumwe kugeza ibihe byose. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyamara mu 1660 Isaac Newton yifuje gusobanukirwa mu by'ukuri urumuri icyo ari cyo. Ku manywa y'ihangu izuba riva yifungiranye mu cyumba, imyenge y'inzu yose arayifunga, asigaza akenge kamwe gato kanyuragamo urumuri rw'izuba. Abantu bafite inzu z'amabati zijima iyo bafunze bazi uburyo akenge akariko kose kanyuramo urumuri kagaragara. Yakoze ibi atangira gusa n'ukina na rwa rumuri rw'izuba rurimo kunyura mu kenge k'inzu. Urwo rumuri rwakubitaga ku gikuta cyo hakurya, akajya agenda agategaho ikiganza cyangwa se akarutegaho urupapuro. Hashize akanya aza gufata ikirahuri cya mpande 3 bitaga prisme, agishyira kuri rwa rumuri rw'izuba rurimo kwinjirira mu kenge k'inzu. Abona rwa rumuri ruhise rurekeraho kuba umweru, ahubwo ruzana amabara yose nk'ay'umukororombya. Urumuri rw'izuba rwari umweru, yarushyizeho ikirahuri ruhinduka icyo yise spectre. Urumuri rw'amabara yose ava ku mutuku kajya kuri orange binyuze mu muhondo n'icyatsi na indigo, neza neza nk'umukororombya. Aha niho yahise yanzura ko umukororombya ubyarwa n'urumuri rwihuza n'ikindi kintu kibonerana nk'ikirahuri cyangwa se amazi. Yanzuye ko umukororombya uboneka iyo urumuri rw'izuba ruhuye n'ibitonyanga by'imvura bibonerana nk'ikirahuri, noneho rwa rumuri rw'izuba ubusanzwe rugizwe n'ariya mabara yose ariko twebwe tudashobora kubona, rugahita rugaragaza ya mabara yose arugize, aribwo bikora icyitwa umukororombya. Iwawe uramutse ufashe ibase ukayishyiramo amazi meza, ugafata indorerwamo ukayishyira muri ya mazi, ariko ntuyishyiremo ngo uyibizemo, ukayishyiramo utayirambitsemo, ahubwo ukayishyiramo ku buryo igice kimwe kiba kiri mu mazi kibiye mu mazi, ikindi kigasigara hejuru. Warangiza ugafata isitimu ukamurika kuri cya gice cy'indorerwamo kiri mu mazi, ukabikora ku buryo urumuri rw'isitimu rukubita kuri ya ndorerwamo iri mu mazi rukagaruka. Warangiza ugafata urupapuro rw'umweru ukarutega kuri rwa rumuri rw'isitimu rurimo kugarurwa n'indorerwamo iri mu mazi. Kuri rwa rupapuro hahita hazaho umukororombya mwiza cyane nka wa wundi tubona mu kirere. Mu yandi magambo, izuba niryo rituma tubona isi mu mabara. Mbere y'ikinyejana cya 17 nta muntu wari uzi ibi ngibi. Umukororombya Bibiliya yawusobanuraga ukundi nk'uko byanditse mu itangiriro. Muri iki gihe kandi umuntu washoboraga gusoma Bibiliya yagombaga kuba ari umuntu w'intiti cyane. Bibiliya yari yanditse mu Kilatini, kitashoboraga kumenywa n'Abongereza cyangwa se Abafaransa cyangwa se abandi banyaburayi babonetse bose. Ariko ibikorwa nk'ibi ngibi byo kwikorera umukororombya buri wese yashoboraga kubikora. Newton na bagenzi be bari barimo barazana isoko nshya y'ubumenyi kandi isobanutse cyane kandi igera kuri bose. Bari barimo barahamagarira abantu gutangira kwitekerereza batarindiriye gukomeza gutekererezwa na Kiliziya. Babahamagariraga gutangira kuvumbura no guhimba ibintu. Abahanga bashoboraga kumva ibintu nk'ibi ngibi bari batangiye kugira ububasha bwo gutekereza no kuvumbura ibintu, ku buryo batangiye kubona ko barusha ubwenge abantu bari baravukiye mu miryango y'abami n'abakungu n'abategetsi
bategekaga ibihugu icyo gihe. Abantu batangira gutinyuka. Iyi ni imwe mu mpamvu iki gihe bakise ikinyejana cy'urumuri. Abantu batangiye guhumuka, bamurikirwa n'ubumenyi bwari burimo kugera kuri bose. Newton niwe wazanye imikorere yo gufata ubushakashatsi ukabutangaza mu bitabo cyangwa se ibinyamakuru, abantu bose bakabumenya, n'uwabishaka akaba yabusubiramo. Mu myaka 70 nyuma y'1660 ubuvumbuzi mu bya siyanse bwari bugiye guhirika ububasha butakorwagaho bwa Kiliziya. Newton yapfuye ku itariki ya 31 y'ukwezi kwa gatatu mu 1727. Kumushyingura byitabiriwe n'ibihumbi by'abantu bavuye imihanda yose. Muri bo harimo François Marie Arouet wamenyekanye cyane nka Voltaire, umutekerezi n'umwanditsi wari ukomeye cyane mu Bufaransa. Ubufaransa, igihugu icyo gihe kitihanganiraga umuntu wese wiha gushaka gutanga igitekerezo cyangwa se kuzana ubundi bumenyi butari ubwo muri Bibiliya. Ikintu Voltaire yatinyutse kurwanya. Uyu ni Professeur Christophe Piard, akorera ishuri mpuzamahanga ryitiriwe Voltaire. Et c'est aussi et surtout l'homme qui a... Voltaire ni umugabo wahimbye imiterere y'abanyabwenge. Yari umwanditsi warwanya intambara zikomeye zabayeho mu gihe cye, nko kurengera abapfakazi n'imfubyi n'abakozweho n'ihohoterwa ryakomotse ku butabera no guhutazwa n'ubutegetsi bw'igitugu bwariho. Ibitekerezo bya Voltaire byamuteye kumara imyaka myinshi y'ubuzima bwe mu buhungiro. Ngiyi impamvu mu gushyingura Newton yari mu Bwongereza. Ishyingurwa rya Isaac Newton byari ryagizwe umuhango wa leta. Ibihumbi by'abantu bari bavuye imihanda yose baza kwitabira uwo muhango. Ikintu cyatangaje Voltaire. Mu Bufaransa, abategetsi ndetse n'ibyegera byabo nibo bari bemerewe gushyingurwa muri icyo cyubahiro. Ubushakashatsi bwa gihanga mu Bufaransa bwagengwaga na Kiliziya, itarihanganiraga ko abantu bagerageza gukwirakwiza ubumenyi. Ubumenyi bwari umutungo bwite wa Kiliziya kandi bukaba bwanditse muri Bibiliya. Voltaire yasanze Ubwongereza bworohera abahanga n'abashakashatsi, kandi asanga mu Bwongereza hari amadini menshi aho kuba Kiliziya imwe itunganye idaha abantu bwisanzure. Nibyo byatumye yandika ati, mu Bwongereza iyo haza kuba hari Kiliziya imwe, igitugu cyayo cyari kuba gifite igitinyiro gikomeye. Iyo haza kuba amadini abiri, yari kuzahotorana. Ariko hari amadini 30 kandi abana mu mahoro n'umunezero. Mu myaka 40 mbere y'uko Voltaire atangazwa n'ubu bwisanzure bwari mu Bwongereza, abaturage mu Bwongereza bari baragiye mu mihanda basaba ubwami bwariho kubaha umwanya muri politike y'igihugu. Iki gihe Ubwongereza bwahise butandukanya ubutegetsi nshingamategeko, nyubahiriza tegeko ndetse n'ubw'ubucamanza buratandukanywa, kandi buri bwose bugira urwego rubushinzwe. Umwami ntabwo yari agishobora gushyiraho amategeko ngo yake imisoro ngo anatangize intambara hatabayeho itora ry'inteko ishinga amategeko. Mu Bufaransa si uko byari bimeze. Umwami yashoboraga gusoresha, agashyiraho amategeko kandi agatangaza intambara igihe abishakiye ntawagishije inama. Voltaire yahise atangira kwandika amabaruwa n'ibitabo n'amakinamico asaba ko Ubufaransa bwakwigira ku Bwongereza, nabwo bugatanga uburenganzira, abantu bakajya batanga ibitekerezo ndetse bakagira uburenganzira bwo kuvumbura ibintu bishya. Mu Bufaransa, ibitekerezo ku kureshya kw'abantu ndetse n'uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo byaberaga inyuma y'inzugi zifunze cyane. Abantu biyumvagamo ko babahanga kandi bafite ibyo bashaka kuvuga, bahuriraga mu byitwaga salon. Philippe Blum ni umwanditsi. Les intellectuels qui souhaitaient débattre sans... Abantu b'intiti bifuzaga kuganira iby'ubuhanga badafite ubwoba bwo guhanwa, bahuriraga mu byitwaga amasaro. Na Voltaire niho yatangiriye umwuga w'ubwanditsi. Aha bahaganiriraga ibitekerezo bishya. Aha ni naho baremeraga isi nshya. On refaisait le monde. Neue Weltordnung geplant. Ni ukubera ko kuzana ibitekerezo bishya no kuvuga ko wavumbuye umuti runaka cyangwa se ko wavumbuye ikintu runaka ntabwo byari byemewe. Ibyo byari ibitekerezo byashoboraga kuyobya abantu bakajya kure ya leta na Kiliziya. Nubwo byari bimeze bitya mu Bufaransa, ariko ntabwo byabujije umujyi wa Paris gukura, utera imbere. Abantu benshi cyane cyane urubyiruko rutangira kuva mu ntara ruzi Paris. Wabaye umujyi ukize, maze urubyiruko rwinshi rutangira kuva mu ntara ruzamuka i Paris. Na n'ubu uzumva Abafaransa babivuga ngo monter à Paris, kuzamuka ujya i Paris. Iki gihe mu basore n'inkumi bavuye mu ntara bakajya kuba mu murwa mukuru i Paris kubera ubusirimu bwa Paris barimo Denis Diderot. Uyu musore muto yari amaze kumenyekana kubera ko n'umwe mu bari barayoboye iyandikwa ry'ikiswe encyclopédie cyangwa se dictionnaire raisonné des sciences, des arts et des métiers. Cyari igitabo kinini
cyanditswe n'abahanga n'abavumbuzi b'icyo gihe bashyiragamo ubumenyi bw'ubuvumbuzi bwose bw'icyo gihe ku ngingo zose zishoboka. Habaga handitsemo uburyo bavura indwara zimwe na zimwe, ubumenyi bw'isi, ubugenge, ubutabire n'ubundi bumenyi bwose. Yari nk'inkoranyabumenyi, icyo wagereranya n'inkoranyamagambo, ariko yirimo byose. Mu 1749 Diderot yafungiwe muri Château de Vincennes, imwe mu mazu yari akomeye y'ubwami yari mu mujyi wa Vincennes. Baramufunze kubera ko yatinyutse kwandika igitabo yise Lettres sur les aveugles à l'usage de ceux qui voient. Ni igitabo agaragazamo ko ubumenyi buturuka ku byumviro bikora neza. Muri iki gitabo harahavuga ati bibaye ngombwa ko umuntu wigeze kurebaho inshuro imwe cyangwa ebyiri mu buzima agahita ahuma ashyirwa hamwe n'umuntu utarigeze ubonaho na rimwe, byaba byiza uwo muntu wigeze kurebaho acecetse, kuko bitabaye ibyo buri munsi yajya bamenyesha ikintu gishya. Yashakaga kuvuga ko Kiliziya na leta babujije abantu uburenganzira bwo kubona, akaba ariyo mpamvu abantu badashobora kugira ubwenge, kubera ko Kiliziya na leta nibyo bibarebera bikabaha ibyo bamenya. Muri iyi nyandiko Diderot yanagaragarijemo uburyo atizera Imana, uburyo yari umuate. Ibi byamuviremo gufungwa. Rero ntabwo yagombaga kuvuga ko ubwenge buva mu kwitegereza ibintu, kandi byari bizwi neza ko ubwenge buturuka ku Mana. Muri gereza umurinzi wa Diderot buri munsi yamuzaniraga buji. Nyuma y'iminsi mike Diderot yabwiye uwo murinzi we ko agomba gusubiza izo buji zose kubera ko atarazikeneye, kubera ko yari afite urumuri ruhagije. Umurinzi we yamubwiye ko akwiye kugumana izo buji kubera ko azazikenera mu majoro maremare agiye kuza mu itumba. Nyamara icyo gihe hari mu mpeshyi. Denis Diderot yahise yumva ko azamara igihe kinini muri gereza. Iri fungwa rye ryari rije gukoma mu nkokora umushinga we wo kugira uruhare muri encyclopédie. Murayibuka ya nkoranyabumenyi yaraherutse gutangira kwandika. We na bagenzi be bashakaga kwandika iyi nkoranyabumenyi ishobora kugera kuri rubanda rwose, kubera ko Bibiliya yitwaga igitabo cy'ubwenge, ntabwo yashoboraga gusomwa n'ubonetse wese. Uku gusangiza rubanda ubumenyi ni nabyo byatumye bitwa les philosophes de lumière, abantu bagejeje urumuri kuri bose. Diderot yari azi neza ko uyu mushinga we wo kugeza ubumenyi kuri bose uzarakaza leta, ariko cyane cyane Kiliziya. Muri iki gihe gutanga igitekerezo kigamije gusakaza ubumenyi byashoboraga kugukoraho. Leta na Kiliziya bari bafite abitwa abasenseurs. Abasenseurs bari abantu bashinzwe gusoma inyandiko zose zasohokaga bakareba niba nta kintu kirimo kirwanya Kiliziya na leta. Niyo mpamvu nuza gushakisha kimwe mu bice bya encyclopédie kiswe Système figuré des connaissances humaines, uraza gusanga mu mapaje abanza handitsemo iyobokamana. Ibitabo byinshi byandikwaga amapaje abanza yabaga hariwe iyobokamana. Bwari uburyo aba bahanga bari baravumbuye bwo kubanza iyobokamana na Kiliziya mu nyandiko zabo, hanyuma inyuma bagakurikizaho ubumenyi busanzwe, wenda nk'uburyo kanseri ifata cyangwa se ibindi, ariko babanje iyobokamana mu rwego rwo gushimisha bakosoraga izi nyandiko. Diderot Denis ntabwo yemeraga Imana, ariko kugira ngo inyandiko ze zishobore gusohoka yahishaga ubuhakanamana bwe mu nyandiko ze. Gusa hari aho yageraga akirekura akabigaragaza. Hari nk'aho yigeze kwandika ko kurya Eucharistia ari ukurya abantu. Yagereranije Eucharistie n'ibyo bita cannibalisme. Yanengaga uburyo abantu barya umubiri wa Kristo bishimye, ndetse bakajya banabisubiramo ngo uyu ni umubiri wanjye, nimwakire muryeho mwese. Iki nacyo cyari ikintu cyo kumugumisha muri gereza. Ibi byamukururiye abanzi benshi, ariko nanone bimukururira abakunzi barimo na Madame de Pompadour. Madame de Pompadour yari umucamanza, ariko akaba n'inshoreke yemewe n'amategeko y'umwami Louis XV. Inshoreke yemewe n'amategeko ubwabyo birasa n'ibisekeje. Nuza gushaka amafoto ye uraza kumubona afite encyclopédie. Kubera inshuti nk'izi, Diderot yaje kuva muri gereza nyuma y'amezi 3 yonyine. Nubwo Kiliziya na leta babirwanije, ariko abahanga bagenzi ba Diderot nyuma y'imyaka 26 basohoye cya gitabo encyclopédie ya nkoranyabumenyi. Kari akazi katoroshye kucyandika kubera ko nta imprimante yabagaho, cyangwa se bya byuma bifotora impapuro bigasohora nyinshi. Mu kwandika iki gitabo bakoze inyuguti mu byuma. Banditse igitabo bakora buri nyuguti imwe imwe, buri nyuguti karambikwa igakurikiranwa n'indi kugeza bikoze interuro. Banditse amagambo miliyoni 28, barangije bakoramo ibitabo byinshi bakoresheje wino mu buryo dukoresha kashe. Mu yandi magambo encyclopédie bayanditse nka kwa kundi kashe ikoze. Gukora inyuguti ifatika ukayikoza muri wino. Diderot yafashe mu ntoki iki gitabo mu 1751.
yahise amenyekana hose ku buryo na Voltaire ubwe yaramwandikiye amushimira, yamwitaga Socrate w'icyo gihe. Gusa rubanda rwinshi ntabwo rwashoboye gusoma iki gitabo. encyclopédie icyari igitabo gihenze cyane, cyaguraga amalivre 980. Nyakabyizi w'icyo gihe yahembwaga amalivre 15 mu cyumweru. Urabyumva ko atashoboraga kuzigurira igitabo nk'icyo. Ababashije kugisoma ni abantu bari bafite amikoro yo hejuru. Usibye n'abamikoro yo hejuru, muri icyo gihe kugura igitabo byashoboraga kukugeza muri gereza. Ntabwo byari byiza gusoma igitabo kitari Bibiliya. Mu kinyejana cya 18, 1/2 cy'ibitabo byandikwaga mu Bufaransa byari bibujijwe gusomwa. Ababiguraga nk'abagura ibiyobyabwenge. Na encyclopédie ubwayo yabujijwe gusomwa mu gihe kinini, ariko nk'uko Diderot yabivugaga, igitabo kibujijwe nicyo gisomwa. Un livre interdit est un livre lu. Iki gihe abantu bigaga gusoma ari benshi, maze ibitekerezo by'ubumenyi bitangira gukwira hose. Diderot washakaga gukwiza ubumenyi hose ku isi, ahangaha yari hafi kubona inzozi ze z'ibimpamo. Gusa Kiliziya yahise itangirira hafi. Umuyobozi wayo ari we Papa yahise ategeka ko icyo gitabo cyitwa encyclopédie cyuzuye ubumenyi bubuza abantu gusoma Bibiliya gitwikwa. Yahise aca iteka ko umugaturika wese uzahirahira agasoma icyo gitabo azajya mu muriro w'iteka. Intambara hagati y'abahanga bashakaga gukwirakwiza ubumenyi na Kiliziya yari ikomeye cyane muri Portugal kurusha ahandi hose mu Burayi. Ni intambara yari igiye gutsindwa n'aba philosophe de lumière cyangwa se abahanga n'abavumbuzi. Nabariko bayitsinze bayikesha ikiza kamere cyari kigiye kwikubita kuri iki gihugu. Ikiza cyashyize mu gushidikanya ubudahangarwa n'ubutagatifu bwa Kiliziya kugeza muri iyi minsi yacu. Hagati mu kinyejana cya 18, Portugal cyari cyo gihugu gikomeye mu iyobokamana n'imyemerere kurusha ibindi byose mu Burayi. Ibirebana n'ubuhanga butari bwo muri Bibiliya bwasaga n'ubutazwi muri Portugal. Kiliziya yari byose muri iki gihugu. Abapadiri bahoraga babwira abaturage ko nibatubaha Kiliziya, Imana izabaho ububabare bw'iteka nibamara gupfa. Kiliziya yari yaranashyizeho urukiko rwakatiraga abanyabyaha urwo gucibwa umutwe cyangwa se gutwikwa. Byasaga naho nta kintu kizahindura ibi ngibi kugeza mu gitondo kimwe cyo mu kwezi kwa 11 mu 1755. Umujyi wa Lisbonne n'abaturage bawo 250 bose bari abakristo, ntabwo basibaga misa. Habaye umushyitsi ukomeye cyane, umujyi wa Lisbonne wose ujya hasi. Wari umushyitsi uri ku gipimo cy'9 n'igice kimwe ku bipimo bya Richter. Umujyi wari urimo wisenura ku butaka, abaturage bawo barimo gutabwa n'ibikuta by'amazu biruka bahunga za Kiliziya. Abarokotse barirutse bagera ku ruzi, aho barengewe n'umwuzure wakomotse kuri uwo mutingito. Kurengerwa apana gutabarwa, uruzi rwarabarengeye. Uyu mutingito wakurikiwe n'inkongi ya Kongo twari dusigaye mu mujyi. Ibinyacumi by'ibihumbi by'abantu bapfiriye aho ngaho. Nyamara aba baturage bose bubahaga amategeko yose bahabwaga n'abapadiri. Bari bagiye mu Kiliziya barasenga nk'uko bari babimenyereye, ariko ntabwo barokotse iki cyaha. Bashakaga kumenya impamvu y'ibi byose. Kiliziya yagombaga kubaha ibisobanuro by'ibyababayeho kandi barakurikije amategeko yayo inyuguti ku nyuguti. Ni gute Kiliziya yasobanuriye aba baturage uburyo Imana ishobora byose y'inyembabazi yemeye ko iki cyago kiba ku mujyi mu Kristo kurusha iyindi yose mu Burayi. Kiliziya yari kongera gusaba aba baturage gusenga Imana, iyo Mana yaretse akaga kakabagwira bene aka kageni. Ni gute aba philosophe de lumière cyangwa se aba bahanga n'abacurabwenge bashakaga gukwiza ubumenyi kuri bose bungukiye muri iki cyago. Iyi nkuru ntabwo irangiriye aha ngaha, tuzayikomeza mu bindi biganiro. Igihe gito cyane nicyo dukoresha dutekereza ku nkomoko y'ubuzima tubamo butworoheye gutya.
nibyo dufite ibibazo byinshi bituma tuvuga ko ubuzima buhenze uyu munsi kandi bugoye, ariko tekereza iyo tuba tukiri mu kinyejana aho nta muntu uravumbura ubwubatsi, tukiba munsi y'ibiti bigondagonze, hatarabaho urukingo, aho n'isazi ishobora kukuruma ugahita urwara indwara idakira, hataravumburwa kw'isuku ituma abantu batandura indwara zibonetse zose, hataraza ubuvuzi, urwara ugategereza ikizakurikiraho, gupfa cyangwa se gukira, ubuhinzi butaratera imbere, abantu bakirya indyo imwe. Mu kindi kiganiro twavuze kuri iyi ngingo, ariko reka tuyikomeze n'uyu munsi. Twongere tuvuge ku kinyejana cya 18 cyabayemo abantu baharaniye ko ubumenyi bugera kuri bose, twese tukemererwa kuvumbura no gutanga ibitekerezo, ari byo byaje kuvamo ubuvumbuzi bwose nari maze kuvuga. Mbere yaho Kiliziya yonyine niyo yageneraga abantu ibyo bagomba gutekereza no kumenya. Ukuri kose kw'imibereho kwari muri Bibiliya, niko abariho babwirwaga. Nta wari uzi ko abantu bashobora gukora inyongeramusaruro kubera ko ntago byari byanditse muri Bibiliya. Imana niyo yonyine yezaga imyaka, igatera inzara, igatanga naho bahahira. Abaturage bose bagombaga kugandukira abami bashyizweho n'Imana, bagatanga imisoro, bakemera ibyo babwiwe batabiciye ku ruhande kandi ntibabaze ibibazo. Gushaka gutekereza no kuvumbura ubundi bumenyi, nk'uko uyu munsi umusore muto ashobora kuvumbura uko bakora isabuni muri avoka, byari binyuranije n'amategeko ya Kiliziya, kubera ko byari uguhinyuza Imana ifite ububasha bwo kurema. Kurenga ku mategeko yashyizweho na Kiliziya na leta, rimwe na rimwe byahanishwaga igihano cyo kwicwa. Gusa hari abagabo n'abagore biswe les philosophes de lumière, cyangwa se abatekerezi n'abavumbuzi n'impirimbanyi z'uburenganzira bwa muntu, bafashe icyemezo cyo gukwirakwiza ubumenyi muri rubanda, bahereye ku guharanira ko buri wese ufite igitekerezo yumva cyagirira umumaro rubanda yagira uburenganzira bwo kugitanga. Hagati mu kinyejana cya 18, ubwo nahagana mu 1750, mu bihugu by'Uburayi byose, Portugal nicyo gihugu cyari kitarinjirwamo cyane n'abahanga bari batangiye guhangana n'ububasha bwa Kiliziya na leta. Ububasha bwahagize inzego ebyiri, uburenganzira budasaranganywa ku bumenyi. Mbere y'iki gihe byasaga naho nta muntu wabaga afite icyazi adakesha Kiliziya na leta. Mu bihugu nk'Ubwongereza n'Ubufaransa hari haherutse kuvuka abagabo barimo Isaac Newton mu Bwongereza, Marie-Arouet Voltaire na Denis Diderot, D'Alembert n'abandi mu Bufaransa. Aba bose bari baratinyutse kwandika ibitabo bigaragaza ko ubumenyi butaba muri Bibiliya honyine, ahubwo n'isi ubwayo itanga ubumenyi. Aba bari bamaze kugira abayoboke, ndetse bamwe baratangiye gusaba leta na Kiliziya kubareka nabo bakitekerereza. Muri Portugal ibi byari bitarahagera. Rubanda rwari rukijya mu misa buri munsi,